Sinzi impamvu nashakira urukundo mu mihanda, mbizi neza ko urukundo rwa nyarwo ndusize mu rugo, mbizi neza ko nyuma y'Imana ari mama, mbizi neza yuko mama ari umuntu wanyumva kandi wifuza n'iterambere ryanjye ahazaza akiri muzima. Mama ni wa muntu wakishyiraho risiki iyo ari yo yose kugira ngo abone ndiho neza, wa muntu wafata ubuzima bwe akabushyira mu byago kubera njyewe. Mama ni wa muntu unkunda kuri rwa rwego rw'uko nta n'undi muntu nanaganyira usibye mama, ariko ugasanga turi kwirukanka ku mihanda dushaka abakunzi bazatubabaza. Mama nifuza ko ari umuntu wenyine nagakwiye kuba njyana nawe mu muhanda mfashe akaboko, kuko nawe ntiwatewe ipfunwe nanjye umpetse nkunyarira nkakunera nkakuboga. Nta wundi muntu nkwiye w'urukundo rwanjye rwa nyarwo usibye wowe igihe ukiriho. Mama ubwanya kugira ngo ngere aha ngaha ni ukubera imbaraga zawe, ntewe ishema nawe mama. Buri muntu wese ufite uko ambona aka kanya mbikesha wowe. Sinzi impamvu rero nkwiye kuba nshakira urukundo ahantu rutari, sinzi impamvu nkwiye kuba njya kwingingira umuntu urukundo kandi urumva ntabimusabye ahari, urumva ntabimusabye ahari. Mama ni umuntu wifuza guhora andeba ntanyinubire. Mama ni umuntu wanansura ndwaye akandyama impande. Mama ni umuntu wenyine ubuzima bwanjye bukeneye kano kanya. I love you mama. Mama ukunda byiteka.